kandi ndashimira n'ubuyobozi bw'itorero And thank also the leadership of the church bwemeye ko uyu munsi mpagarara hano mvuga ubutumwa bwiza. that allowed me to stand here today preaching the word of God. Uko perezida yabivuze ni icyumweru cy'abagabo. As President mentioned, this is a week dedicated to the men. Kugira ngo bayobore gahunda bavuge ijambo ry'Imana. For us to lead all the programs and preach the word. Ariko ubwabyo mbyumvamo ibintu byinshi. I understand this in so many ways. Icyambere mbibonamo nuko abantu benshi bari ahangaha uyu munsi. The first thing I see that is many people who are here today. Nuko nakumva ko bafite amatsiko yo kwibaza ibyo abagabo bateguye cyangwa se bari bwigishe cyangwa gahunda bafite. I think they are curious to see what men have in store for them. Kubera impamvu nyinshi. For so many reasons. Ariko impamvu ya mbere ntumva bafite ayo matsiko. But the first reason why I think they are curious nuko mu rugo iwacu twe dukunda kuvuga abandi bagaceceka. It's because at home we speak and others keep quiet. Niyo tudafite rezo 100% mu rugo bagomba kubanza kadutega amatwi. Even when we are not 100% right, they first listen to us at home. Ibaze rero niba ufite ibintu byiza byo gutanga abantu bakagutega amatwi. So think about when you have good things to give and people listen to you. Babona ibintu byiza. They listen to get good things. Ubaye nanone udafite ibintu byiza byo gutanga bakagutega amatwi. And if they listen to you while you don't have good things to give, nanone nago babona ibintu byiza. They also eventually don't get good things. Ibindi bintu bibiri mbonamo. So the other two things I see in this. No mwanya wo kugira ngo umugabo nibaze ngo ariko ubundi apare yo mu rusengero. Ibi bintu bavuga ko umugabo wuzuye umwuka wera agirira umumaro bo mu rugo rwe cyangwa se ariwe protection yawe mu rugo rwe cyangwa ariwe abo mu rugo rwe batezaho agakiza. Ubundi ndi inzira yo kugira ngo ibyo bintu umuryango wanjye bashe kubibona. This is a time of asking ourselves if a good man who may be beneficial to his family in terms of saving them, can they deliver this? Tubona amazi aturuka muri rubine. We see water coming out of tap. Ariko buriya abafite isoko ari guturukamo. But it has also a source. Niyo mpamvu umugabo mwiza ahinduka isoko nziza y'umuryango. That's why a good man becomes a good source for their family. Ariko umugabo mubi nawe ahinduka isoko mbi y'umuryango. And a bad man also becomes a bad source for their family. Kuri njyewe byongera kumbwira mu mutima wanjye ngo umutekano w'umuryango. So it tells me that the security of my family. Noneho nkibaza mu byo ndimo ndakora cyangwa mu byo ngambiriye gukora. Nkahita nivuga ngo mbese umuryango wanjye uzakuramo iki muri ibi bintu. And I wonder about the things I'm planning to do. What will my family draw from it? Uzakuramo ibyiza cyangwa uzakuramo ibibi? Will it get good things from the plans I have? Uyu munsi ndifuza ko tuganira umugambi w'Imana mu kurema umuntu. So I want us to discuss about the plan of God in creation. Kuwa kane mfite topic isekeje. On first day we have a silly topic. Iravuga ngo abagabo b'indangare cyangwa se aba bagabo batuzuza inshingano cyangwa se abagabo batakora icyo Imana ibahamagarira bateza ibyago umuryango wabo. Careless men who are unsuspecting give trouble to their families. Hanyuma ku cyumweru tuzasoza. And on Sunday we'll conclude. Turimo turareba ngo mbese umugabo wuzuye umwuka wera ugirira neza umuryango we niyo amaze gupfa hari impact nziza ikomeza kuba mu muryango wiwe. Is there a good impact for a good man after when they are gone, after they have passed away? Ndi kwiga iyi sije naratangaye cyane wenda nibyo nzasorezaho ku cyumweru. Nasanze urupfu rw'umugabo wabayeho neza wabanye n'Imana wuzuye umwuka wera wakoreye Imana mu gihe cye. Urupfu rwe nirujya ruba ikibazo mu muryango we. When studying the topic, I noticed that the death of a good man ahubwo aba ari igihe cyiza cyo gusoroma imbuto z'ibyo yabibye batamureba. But it is a good time for fruits they will be reaped after he is gone.
ku buryo byanteye guhita nibaza ngo ndimo ndabiba ibintu bingana iki umuntu ashobora kuzasarura nkinahari. So it made me ask myself what kind of fruits I am sowing that people will reap. Ibyo nibyo tuzasoreza ku cyumweru. Reka dusome ijambo ry'Imana. Those are the things we'll conclude with. Let's read the word. Ndahera mu Itangiriro. We'll start with Genesis. Igice cya mbere n'umurongo wa 2. Chapter 1 verse 2. Igitabo cy'Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 2. Genesis chapter 1 verse 2. Ngiye kwasoma. Aravuga ngo isi yari itagira ishusho, yariho ubusa, umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Hanyuma ndahita nsimbuka nsome ku murongo wa 26 w'icyo gice cya mbere. 26 of Aravuga ngo Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe, batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Amen. Amen. Lite dusimbuka mu bice bibiri. We go on chapter 2. Turahera ku murongo wa mbere. Ijuru n'isi n'ibirimo byinshi byose birangira kuremwa ku munsi wa 7. Imana irangiza imirimo yakoze, iruhuka ku munsi wa 7 imirimo yayo yose yakoze. Imana iha umugisha umunsi wa 7 iraweza, kuko ariwo Imana yaruhukiyeho imirimo yayo yose. Ndahita nkomeza ku murongo wa 18 ibyo bice bibiri. Aravuga ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose y'inyamaswa zo mu ishyamba zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose, ibizanira uwo mugabo ngo imenye uko abyita. Kandi uko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo, aba ari ryo riba izina ryacyo. Amen. Amen. Ndakomeza Itangiriro ibice 18, ariko reka mbanze some 7 umurongo wa 7 ariho hari teme yacu. Let's read chapter 7. Itangiriro ibice 7 umurongo wa 7. Chapter 7 verse 7. Nowa yinjira muri iyo nkuge n'abana be n'umugore we n'abakazana be ngo aticwa n'amazi y'umwuzure. Ibice 18 icyo gitabo cy'Itangiriro umurongo wa 19. 18 verse 19. Genesis 18-19 aravuga ngo kuko icyatumye mumenya ari ukugira ngo ategeke abana be n'abo mu rugo rwe bazakurikiraho gukomeza mu nzira y'Uwiteka, bakora ibyo gukiranuka, baca imanza zitabera, kugira ngo Uwiteka azanire Abrahamu ibyo yamuvuzeho. Amen. Amen. Reka mite simbuka njye mu butumwa bw'isuko bwanditswe na Yohana ibice 16. The Gospel of John chapter 16 Ndahera ku murongo wa 13 verse 13. ibice 16 ndahera ku murongo wa 13 ngeze ku wa 15. 13 haravuga ngo uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga kubwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Ndasubiraho, uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga kubwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Amen. Amen. Nari gukomeza ngasoma ibyanditswe byinshi, ariko reka ndekeraho muze no gusoma Zaburi ya 8 aho Dawidi yavugaga ngo umuntu ni iki kandi Imana ni iki gituma umwitaho, wenze kumugira nk'Imana habura gatoya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Ndashaka kugaruka ku Itangiriro Imana ire mu muntu. Bibiliya yatubwiye mu gice cya mbere umurongo wa 2 ngo Imana mbere umurongo wa mbere avuga ngo bwa mbere yaremye isi n'ijuru, ngo ariko isi ntiyagiraga ishusho, ngo hanyuma umwuka w'Imana wagendagendaga hejuru y'amazi. Umunsi nageze kuri uyu murongo wa 2 ndiho ndawutekerezaho, nibajije impamvu isi y'icyo gihe itagiraga ishusho, ariko Bibiliya iravuga ngo umwuka w'Imana
atangira kugendagenda hejuru y'ayo mazi. Noneho mpita nongera kubigarura nibaza umugabo w'umukristo utagira umwuka wera, ntangira kwibaza ishusho ye. So I connect this Ishusho to ye the, nibajije, ubwo nibajije ishusho ye ari mu rugo, nibaza ishusho yaganira n'umugore ari kumwe n'abana, ari mu buzima busanzwe, iyo shusho nyine y'umuntu utagira umwuka wera. Hanyuma nongera kuyigarura nanone bwa kabiri ari umuntu noneho wuzuye umwuka wera. Bwana asifiwe. Ntangira kongera kwibaza ibiganiro bye, ibyo avuga, imigendere, imikorere n'ibindi. Menye umwinterprete ndibuze kumugora. Rimwe na rimwe hari igihe tuba tutabimenyereye, so araza kubyihanganira. Gatuma tuvuga twihuta hanyuma naze kubona aho abifatira, ariko ubwo ndaza kugerageza iyo discipline nayo nyiga. Yesu ashimwe. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. So noneho tukavuga ngo umugabo wuzuye umwuka wera, So a man who is full of the Holy Spirit mu muryango we. in his family. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Temi kavuga ngo umugabo wuzuye umwuka wera azakiza ubugingo bw'abe. A man who is full of the Holy Spirit will save the life of his family. So ndi kwibaza ibyo ngibyo ko uwo mugabo wuzuye umwuka wera azakiza ubugingo bwabe, ngaruka noneho wa mugabo wuzuye umwuka wera ishusho afite imbere yabe. Then I wondered about how the image the man who is full of the Holy Spirit has before his family. Now, uyu mwuka wera nsanga wongera kuduha indi shusho idasanzwe. So the Holy Spirit gives us another special Mu buzima image. bwacu bwa buri munsi, In our daily lives, uyu mwuka wera hari ikintu akora muri twebwe tukongera kugira indi shusho itari isanzwe. the Holy Spirit does something in us and we get another different image. Umunsi umwe nari ndi mu kazi, One day I was at work, ariko igihe cya pause kigeze nsohotse. and when it was in the break, I was going out. Mfata kontake mfunga urugi, nsohotse ngeze ku muryango mpita mpura n'umukozi waruje kundeba. And I took the car key and went outside. I met a man who was coming to see me. Umutima urambwira ngo buriya se wamuha service uvuye muri pause. So the heart told me, can't I serve him after the break? Undi urambwira ngo uramutse ubikoze gutyo nawe waba utandukaniye n'abandi bose. And another told me, if you do it like such, you won't be different from any other person. Ndongera nsubira inyuma, fungura office ndamwakira, saa 8 zigera nararangiza pause ndayireka. I went back, I served him, and at 2 I was not yet finished. Ntabwo nari nsubiyemo kubera gukunda akazi cyane. Didn't go back in the office because of Iyo loving umwuka God wera so ari much. gukorera muri wowe aguha ishusho itari isanzwe. But when the Holy Spirit is you, He gives you a different image. Ariko iyo umwuka wera atari muri wowe, But when the Holy Spirit is not in you, uba uri aho nyine ufite iyindi shusho. and you are just there with another image, Uzabaho mu buzima busanzwe umuntu aza kubwira ikibazo wumve rimwe na rimwe ntago kikureba. you will live a normal life and people will tell you problem and they think it's not your concern. Undi munsi nari mvuye Nyabugogo muri gare, Another time I was coming from Nyabugogo nasize imodoka kuri station. and my car was at the station. Nciyeho hariho ba bantu basabiriza. When I passed, there was a beggar. Aransaba ndamugare nta mafaranga afite. Then they begged and I said, don't have money. Mu byukuri suko nari nyafite. It's not because I didn't have it. Nari nyafite ariko kuri telefone. I have it on my phone. Nibaza scenario yo kujya gushaka umu agent nkabikuza nkagaruka kumuha nkagenda numva ni birebire. And I thought about the scenario of looking for an agent to withdraw the money, and I thought it's quite a lot of time. Ndamugare nta mafaranga afite ndagenda. I told him I don't have money and I went away. Ngeze imbere umwuka arambwira turiya muntu uyu munsi ashobora ko yari kurya kubera wowe. And after going ahead, the Holy Spirit told me, this man might have to eat because of you today. Kandi nari maze kurenga ahantu ntakimubona. And I was away, so far away, where I couldn't see him again. Nshaka umu agent ndabikuza amafaranga nsubira inyuma njya kumushaka. I looked for an agent, withdrew the money, and went back to seek him. Maze kumubona ndayamuha. When I saw him, I gave him the money. Umva umutima uratuje. And my heart was at Ndakomeza ease. gahunda zanjye. I went ahead with my schedule. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Iyo umuntu ariho atagira umwuka wera muri we, When you're living without your Holy Spirit, the aba Holy Spirit afite in indi you, shusho itari iyo tumenyereye You cyangwa itari iy'umuntu nyamuntu. you have another formless image which is not truly of a true man.
kubera ko uyu mwuka wera But because the Holy Spirit utanga ubundi buzima budasanzwe cyangwa butamenyerewe mu muntu, gives another special life. umva uko Bibiliya ivuga. This is what the Bible says. Imana ijya kurema Adamu, When God created Adam, ngo yafashe igitaka he took soil irangije iramubumba, and then formed kandi him. yamubumbaga kugira ngo agire ishusho y'Imana. And he formed him to have the image of God. Ariko mbere y'uko Imana imushyira mu mwuka, But before he breathed in him, yari ataragira ishusho y'Imana. he did not have the image of God. Bibiliya ivuga ngo Imana imuhumekeramo umwuka, Then the Bible says God breathed in him uwo muntu ahita ahinduka ubugingo buzima and he became a immediately. living life. Amaze guhinduka ubugingo buzima, After becoming living, ubundi nusoma Bibiliya mu gice cya mbere, Imana bazavuga ukuntu Imana yaremye ku munsi wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu kugeza ku munsi wa gatanu. you see how God created from the first day to the fifth. Yirangije kurema ku munsi wa gatandatu ikarema umuntu, And on the sixth day when he created man, ku munsi wa karindwi ihita iruhuka. on the seventh he rested. Kuki Imana iruhuka imaze kurema umuntu? Why did God rest after creating man? Ni ukubera ko Imana yafashe responsibility zo kurema zose yari ifite, Because God has given all the responsibility to create izishyira muri man. uyu muntu yashyize mu mwuka wayo. In man he breathed his Iramubwira ati life. reka nanjye ndekere aho nawe And ukomeze. he said, let me stop by here, and he will continue. Niyo mpamvu nutangira igice cya kabiri cy'itangiriro, That's why when you begin chapter 2 of Genesis, Bibiliya izakubwira ukuntu Imana yejeje umunsi wa karindwi hanyuma ikaruhuka. the Bible will tell you how God made clean the seventh day and rested. Kuki itaremye ku munsi wa mbere nirangiza ngo iruhuke, Why didn't he rest on the first day after creating? cyangwa ku munsi wa kabiri ngo iruhuke, Or on the second cyangwa ku day? wa gatatu ngo iruhuke, Or on the third day? ariko ikaruhuka ari uko imaze kurema umuntu. But he rested after creating man. Yaremye umuntu irangije imuha responsibility zose yari ifite, He created the man and gave to him all the responsibilities. iramubwira ngo ibisigaye nawe uzajya ubikora. And he told him, go and do all the Ariko remaining. kuki uyu muntu ari we yahaye inshingano zo gukora ibisigaye? But why has he given man to continue all other responsibilities? Nuko yari yamushyize mu mwuka wayo. Because he had put in him his spirit. Bishaka kuvuga iki? What does it mean? Imana yafashe pariti yayo iyishyira mu muntu. It means God put his part and breathed into man. Niyo mpamvu Dawidi avuga mu bice 8 bya Zaburi That's why David say in ngo chapter wenze 8, kumugira nk'Imana. he made him a little lower than God. Kandi mu by'Imana yakoraga, And in what God was doing, yajyaga ikora evaluation kugira ngo irebe yuko yabikoze neza. he used to check and see if he Umunsi wa has mbere done maze kurema Bibiliya avuga perfectly. ngo arareba abona ni byiza, ubwo buhita burira buracya. Then on the first day he saw that it was good, and it was the first day. Umunsi wa kabiri bigenda gutyo kugeza ku munsi wa gatanu. From the first day to the second day until the rest. Imaze kurema umuntu ikamushyiramo wa mwuka. And after creating man and breathed his spirit in him, Bibiliya yari yatubwiye ku murongo wa 26 ko yagombaga gutwara amafi yo mu nyanja n'inyamaswa n'ibindi byose. the Bible told us on 26 that he had to rule all the animals of the earth and the fishes of the sea. Imana iverifiya responsibility yatanze kuri uyu muntu And God verified the responsibility he has given to man. mu bice bibiri. In chapter 2, Iramubwira ngo genda wite ibyaremwe byose amazina. told him, go and name all the living things. Icyagezeho yacyita izina, Imana ikavuga ati nuko nanjye nari kucyita. And whatever he gave name, it was so. Ikabona ko responsibility ari kuzikora neza. And he saw that he was carrying out his duties perfectly. Yava kuri icyo yajya ku kindi akacyita izina. And from the first thing he remained another. Imana yareba ikabona nayo niko yagombaga And when kucyita. God saw that, he saw he would name it the same ngo way. byose ngo abyita amazina nguko yabyise niko byiswe. And every name was given according to Na umwuka w'Imana wari urimo urakora muri uyu muntu. So the God's spirit was working in this man. Kandi ugakora inshingano zari gukomeza gukorwa n'Imana. And the responsibility was continued by man. Ariko cyari ikimenyetso cyerekana ko ubumana bw'Imana bwageze But muri that uyu muntu. was the sign that the nature of man is working in man. Umugabo w'umunyamwuka atunze ubumana bw'Imana muri we. So the man of the spirit continues his spirit, his nature in his family. Iyo uri umuntu w'umunyamwuka utunze umwuka w'Imana muri wowe, When you have the spirit of God in you, ubutunze ubumana bw'Imana muri wowe. you have the nature of God in you. Niyo mpamvu ushobora gukora ibintu Imana yagakoze. That's why I do things God himself would do. Ikintu cyerekanye
ko Imana yamaze gutanga responsibility muri uyu muntu nuko nyuma yo kurema umuntu nta kindi kintu yongeye kurema. What showed that God has given his full responsibility to man is because after man he created nothing else. Uyu munsi ntago twakongera tubona Imana ngo ireme ishyamba. Today we cannot see God creating the forest again. Aho rikenewe abantu baragenda bakaritera. Where it's needed, people go and plant it. Uyu munsi ntago twabona Imana yongera kurema amazi. We cannot see God creating water again. Abantu baragenda bagakora irrigation mu butayu bakabona amazi. People go make an irrigation. Iyo mirimo yose Imana yayishize mu muntu kuko yamushyize mu mwuka wayo. Iramubwira ngo ibisigaye genda ubikore. That's the responsibility he put in man because I put in him. Ubu dufite abantu b'Imana bari mu mwanya w'Imana kugira ngo bakore imirimo Imana yakagombye kubikomeza. We have now men of God in the place of God doing what God himself would do. Wumve aba bantu buzuye umwuka w'Imana uburyo atari abantu boroheje. So the spiritual men are not simple persons. N'abantu bakomeye. They are powerful people. Njya nibuka kera igihe mu Bugesera hari inzara nyinshi. I remember in Bugesera when there was a problem of hunger. Abantu b'Imana bafata umwanya wabo. And the men of God took time. Baragenda bajyayo. They went there. Ubu ngubu mu Bugesera nta nzara igihari. There is no more hunger in Bugesera now. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Iby'Imana yari kugaruka gukora byose yabishize muri twebwe. God has given full responsibility to us to work in his place. Dufite ubushobozi bw'Imana muri twe. We have the ability of God in us. Tugomba gukoresha kugira ngo mwisi ibintu bibashe kugenda neza. To use for things to happen in the world. Ibi bintu mubona by'ibibazo byinshi dufite. There so many problems you see we have. Biterwa nuko twabuze umwuka w'Imana muri twebwe. Are due to the fact that we no longer have the spirit of God in us. Ariko tuzaba dutunze umwuka w'Imana ku rugero rushyitse. But when we have the full measure of the spirit in us, ibibazo mubona mwisi bizagabanuka. The problems we have on earth will vanish. Ubushakashatsi mu bintu by'ubuvuzi. The research in medicine bwerekana amafaranga b'investisa muri sida. Has shown the money they invest in HIV. Umunsi umwe naricaye nibaza aya mafaranga b'investisa muri sida. Umugabo witwa Bill Gates. Stood one day and see the money they invest in HIV. Wenyine muri Afrika. And I see Bill Gates is one person. Muri Afrika yatangaga amafaranga arenze miliyoni 100 z'amadolari zo kurwanya sida. He invested more than $1 million to fight against HIV. Nkahita nibaza ayo mafaranga uyafashe ugahita ujya nko mu gace nk'aka Kimisagara. And I wonder if you take this money and you come to Kimisagara. Ukavuga ati izi nzu zose nibazisenye. And you say may destroy all these houses. Bahubaka izindi bakoresheje aya mafaranga. Build all new house using this money. Buri wese gusa amenya aho ikibanza cye cyari giherereye. May everyone recognize the ubundi nibazirangiza muze mwinjiremo. And then they enter. Amanegeka ahita ashira muri Kimisagara. We do not have high risk zone in Kimisagara ariko anymore. Tuyakoresha mu kurwanya sida. But we are using it to prevent HIV. Iterwa n'ibyaha by'abantu badakizwa batagira umwuka wera muri bo. None utekereze ayo mafaranga abaye ari ayo kurwanya inzara atari ayo kurwanya ibyaha. So think about if this money was invested in fighting poverty and hunger and not fighting sin. Iyo urebye muri budget ya Amerika amafaranga itanga mu kurwanya iterabwoba. When you see the budget of America, the money they invent to fight terrorism, n'amafaranga menshi cyane. It's a lot of money. Hari abajenosideri bagera nko mu 10 Amerika yatanze miliyoni 5 z'amadolari kumufata gusa. There are genocides for whom baramutse bayaguhaye ayo mafaranga niyo utakora ushobora kuzasaza utongeye gukena. That is the money they can give you and you no longer become poor. Ibibazo isi ifite ntabwo ari ubukene. The problem the world have is not poverty. Ibibazo isi ifite ntabwo ari indwara z'ibyorezo. It's not even a disease. Ibibazo isi ifite nabaga bitunze batagira umwuka wera. It's the problem the world have, the people without the Holy Spirit. Nabo nibagira icyo batanga mu miryango yabo ababakomokaho n'abana babo n'amafamiye nabo ntawo bagira. And even their descendants don't have the Spirit of God in them. Noneho bakabigisha gukora ibyaha no kumugaragaro. So they teach them even to sin publicly. Uyu munsi dukeneye umwuka wera. Today we need the Holy Spirit. Kugira ngo isi ya none ibashe kubona amahoro. For the world of today to have peace.
mbese izi mbaraga z'Imana yashyize muri twebwe. So this is the power God has put in us. Yohana akavuga ngo azatuyobora mu kuri kose. John say he will lead us not the nitutamutunga truth. tuzayoborwa mu biki? So what shall he lead us in? Nigeze kwibaza ikibazo kimwe ariko byari biturutse ku nyigisho za teori. I Bajya was- biga abantu biga ibintu bya Bible. I asked myself a question due to theories, biblical theories. Hari igihe bajya bigisha inzaduko uko amatorero yagiye aza. Sometimes they teach about the coming of church, some they came to existence, Bakabyita theories. and they call it theories. Akavuga Christian theory, They say Christian theory, teori y'ubukristo, teori y'ubwisilamu, y'ububudiste n'ibindi n'ibindi. Islam theory, Buddhist theory. Umunsi nari ndi kubyiga nicaye mu ishuri bari kubyigisha. And when I was at school learning about this, Mwarimu arimo arabivuga. the teacher was saying this, Ndamubaza nti se buriya and I asked him, ko teori z'ubukristo twazumvise. we have understood the theories of Christianism. Ariko izo mwuka wera zo zimeze gute? So what about the theories of the Holy Spirit? Uyu muntu wazanye teori y'ubukristo The man who brought about the theories of Christianity agashyiramo umwuka wera. without the Holy Spirit, Tukamwuzura tukavuga ku ndimi tugahanura. and we speak in two tongues. Iyi teori yo turayirokariza hehe, turayigenza gute? Where do we locate the theory? Iyo umwuka wera utaza kuba mu bukristo, If the Holy Spirit were not in the Spirit, twari kwemera ko Christian, ubukristo ari teori. we could say that Christianity is theory. Ariko iyi teori yinjira muri twebwe ubuzima bugahinduka. But the theory that enter our lives and our lives change. Iyi teori yinjira muri wowe ukavuga ibintu utize mu ishuri. The theory that comes in you and you speak things you have never Ugatangira understood, kureba ibyo utabonaga. and you create things that you couldn't see. Avuga iyi ntabwo ari teori. So this is not a theory. Reka dushake indi nyito. Let's look for another name. Bwana asifiwe. Imbaraga z'umwuka wera ntabwo ari teori. Ni ikindi kintu kinjira muri twebwe tukagira indi shusho. God and the Holy Spirit is not a theory. It's another new thing that comes in us, and we get a new image. Mu byahishuwe mu gice cya mbere, In Genesis chapter 1, in Revelation chapter 1, Yohana ari ku kirwa Patimo. at Patmos, Bibiliya iravuga ngo agiye kumva ngo Bibiliya iravuga ngo ku munsi w'umwami nari ndi mu mwuka. he says, on the day of the Lord I was in the Spirit, Ngo numva ijwi rivugira inyuma yanjye. and I heard a voice from behind. Rirambwira ngo ibyo uri bubone, ibyo ugiye kubona, And it told me what I was going to see, n'ibyo uri bubone, what I'm going to see, n'ibyo uza kubona. and what you will see. Ubyandikira amatorero arindwi yo muri Aziya. Write them to the 7 church Uyu nations. mugabo yari ku kirwa Patimo atagira amaso y'umubiri. He was at Patmos without the eyes of the Ariko yari body, yajyanyeyo n'imbaraga z'umwuka wera zikorera but he muri was we. visited by the power of the Holy Spirit. Amaso kuri we ntiyari ikibazo. And the eyes for him was not an Kandi issue. ibyo yabonaga yarabyandikaga. And he wrote down what he saw. Kandi akabibona atabona akanabyandika atabona. And he wrote it without seeing. Ariko iki kintu kinjira mu muntu akazana indi shusho. And what's this thing that comes the man Hanyuma abantu bakacyita image? theory. And people call it a theory. Avuga ntabwo ari teori. This is not a theory. Now, umugabo wuzuye umwuka wera So a man who is full of the Holy agira Spirit indi shusho idasanzwe has a special image ishobora gutuma n'abo mu rugo rwe that can even make the people in his household nabo bashobora kugira indi shusho idasanzwe. get another special image. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Hallelujah. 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 Iyi shusho aba bantu bagenda batagira ishusho. These people who walk without an image, Iyi shusho tuzanirwa no kuzura umwuka wera. this is brought about by the Holy Spirit. Izana ibindi bintu mu buzima tutamenyereye. It brings about new things we are not familiar with. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Ituma tuyobora ingo zacu, igatuma tuyobora abana, igatuma dukora ibindi bintu n'isi ishobora kwifuza kureba. It makes us read where our families and do, even other things the world may try to imitate. Or Ahubwo iyi learn shusho from. turayifite. So do I have this image? Uyu mwuka ari muri twebwe neza. Do we have fully this spirit in us? Bwana asifiwe. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Imana iza kurema umuntu ntabwo yateganyaga ko ari umuntu izarema yarangiza ikamushyira ahandi hantu ikibagirwa yuko ahari. God, when creating man, he was not feeling about that. God, he will create a man and put him aside.
n'umuntu yahaye kimwe mu bumana bwayo igishyira muri we. He put in him part of his nature. Yinvestisa muri ubumana bwayo. Invest in him his nature. Ishyiramo umwuka wayo. And put in him his spirit. Imuhereza inshingano azashobora kubera ubu bumana yashyize And he muri. gave him the responsibility that he would manage to do because of his spirit in him. Ikoresheje umwuka wera. Using the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Njya nibaza ibibazo bibiri muri kiriya gitabo cy'itangiriro I nasomye. ask myself two questions in the book of Genesis. Njya nibaza ni Adamu ajya kwita biriya bintu byose amazina. When Adam named those things, the name, gave the name to them, Mbese byari bihagaze hamwe. were they gathered at one place? Ntekereza yuko byari biri ahantu hatandukanye. I think they were scattered in different places. Ndetse kimwe gishobora kuba cyari kure cyane y'ikindi. And even one might have been far away from another. Ariko yahawe inshingano yo kubyita amazina. But he called them names. Nkahita nibaza ko nta deplacement zabagaho. And I wonder, there was no means of transport. Kugira ngo ave kwita kimwe ajyaho ikindi kiracyita ajyaho ikindi kiracyita. Byagendaga gute? What happened from him to move from one place to another to give them names? Imbaraga z'umwuka wera zari muri we zaramudepurasaga. The Holy Spirit that was in him aho transported yifuza him. kugera yarahageraga. And wherever he want to go, he went there atiriwe akora urugendo rw'iminsi myinshi agenda. without taking a long journey. Ubundi mu isezerano rya kera So in the Old Testament, twigamo imbaraga zo kurema. we read the power of creation. Hanyuma mu isezerano rishya In the New Testament, tukigamo imbaraga z'umuzuko. we learn about the power of resurrection. So mu mbaraga zo kuremwa Adamu yari capable yo kuva haraki akaboneka ahandi hantu. So in the power of creating, Adam was able to move from one place to another. Mu mbaraga z'umuzuko Yesu yarabyerekanye. In the power of the resurrection, Jesus showed this. Bibiri ivuga ko yamaze iminsi 70 abonekera abantu batandukanye. The Bible tells that he spent about 40 days ariko ntaho appearing to batubwira ko different bigeze people. bamubona mu muhanda w'i Yerusalemu. And no one has seen him the road of Jerusalem. Ntaho yigeze agaragara mu mihanda y'i Yudeya No one cyangwa y'i saw Samariya. Judea roads. Ntaho yigeze agaragara mu nzira agenda. He did not appear along the Imbaraga road z'umuzuko walking. zaramuteruraga zikamugeza ahandi. The power of resurrection transported him away. Nuko Adamu mu itangiriro nawe imbaraga zo kuremwa zamuteruraga zikamugeza ahandi. And even Adam creating, the power of creating transported him away. Mwibuke mu byakozwe n'intumwa. Remember in Acts, Umugabo yabonye inkoni iri mu igare irimo iragenda. a man saw a eunuch Arimo arasoma igitabo cya Yesaya. when he was reading the book of Isaiah, Umwuka aramubwira ati mwegere. and the Spirit told him to approach. Aramwegera. He approached him Aramubaza ati ibyo usoma ibyo urabyumva? and he asked him, do you understand what you are reading? Aramubwira ati nabyumva gute ntawabisobanuriye? How can I understand without anyone to explain to me? Aramubaza ati ariko uyu muntu wari umaze nk'umwana w'intama. And he asked this person who was like the Lamb of God. Bagiriye gutya ntihagire umurengera ntihagire kivurira yabonye umunyabutabazi yabonye justice. How was he saved, this Lamb of God? Atangira kumusobanurira ibyanditswe byera ibyo ari byo. He started to explain to him the Holy Scripture. Arangije kubimusobanurira undi arabyumva arabyemera. And after explaining, he understood and accepted. Amaze kubyemera aramubatiza. And after accepting, he baptized him. Amaze kumubatiza ntiyongeye kumubona. Then after baptizing him, he could no Imbaraga longer see him. z'umuzuko nazo yo zikorera muri twebwe. Tuzana indi shusho kuko Kristo uri muri twebwe nawe ari kumwe n'umwuka wera muri twe. And the power of the resurrection nas, when working in us, they give us a new image because Christ in us. Nawe aduha indi shusho. And he gave us a new likeness or image. Kandi iyo shusho nitandukana n'ishusho ya kera. And this image is not different from the old. Kuko byose uko ari bitatu ni imbaraga z'Imana zikorera muri twe. Because the three are the power of God in us. Rero umugabo wuzuye umwuka wera So a man who is full of the Spirit, azinjiza iyi shusho mu muryango we. he is making his family get this picture. Azatanga uburere bwiza ku bana be. He give a good education to his children. Azaba umuntu mwiza ku mugore we. He will be a good man to his wife Ndetse no ku muryango we. and to his family. Azaba uw'agaciro muri uwo muryango. He will be a man of value in that family.
n'igihe azaba atakiriho even when he is no more, imbuto ze bazazisarura. they will reap his fruit. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hanyuma uyu munsi tukibaza mu bagabo ngo umugabo wuzuye umwuka wera So today we are asking them, a man full of spirit azakiza ubugingo bwawe. will save the life of his. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Umugabo wuzuye umwuka A wera man who is full of the spirit azakiza ubugingo bwawe. will save his family. Impamvu azayukiza niyi There nuko is- afite indi shusho muri we. The reason why he will save them is because he have an image, a new Ahabwa image in nuko them. kwakira ubumana bw'Imana muri we. Because he has received the godliness in him. Agakorana nabwo He will work with godliness kandi akabana nabwo. and live with godliness. Bwana asifiwe. Praise Umunsi umwe Jesus. twigeze kujya muri Nyaruguru tugiye kubwirizayo. One day I went to preach to Nyaruguru Ndi kumwe n'abagenzi banjye. with my fellows. Twicaye ahantu nyine bicaza abashyitsi bari bubwirize, murabizi ko when- abashyitsi bari bubwirize bicara imbere. When they were giving us seats in the front, Twari twicaye umurongo uriho nk'abantu 8. on the law of like 8 persons. Abana aho ngaho barwara amadayimoni batangira kuvuga nk'ingurube. So children were attacked by demons. They start speaking like pigs. Urazi insengero zo mu cyaro You know- ukuntu ziba zubatse gutya inyuma haba hariho amabiro y'abapasiteri. The churches are in the up country. They have offices Bahita behind, bafata abo bana babajyanayo. and they take them in the offices. Bandika agapapuro kavuga ngo hano inyuma hari abana bakeneye gusengerwa. So they wrote a paper that there are children who needs prayer. Bagatanze ku muntu utangira This- karazamuka kugeza ku muntu wa nyuma. They gave it to the first man up to the last one. Kamaze kongeraho maze kugasoma. And when it reached me after having read it, Ikibazo cya mbere nibajije. the first question that says in my mind was, Kuki aba bantu barwaye abadayimoni turi hano? why are these people attacked by demons when we are here? Bwana asifiwe. Praise Jesus. Ntago bakagombye kurwara abadayimoni turi hano. They should not be Presence yacu attacked by yakagombye demons. gutuma When batarwara our abadayimoni. presence should hinder them from being attacked by demons. Kibaze kubera iki barwaye abadayimoni turi aha ngaha. Why are they attacked in our presence? Mbwira Imana ni Imana rero dore umurimo wawe ni uyu nguyu. I told God, God, this is your work. Wa mwuka waduhaye niba upimye niba udapimye biraza kumenyekana aha ngaha. We know that if the Spirit of God given us, He measured or Ibaze not. ikibazo cya kabiri. I asked myself the second question. Naza kubwiriza iki niba sohotse mu rusengero nkagenda ngasengera bari abantu ntibakire ndiko ari cyo uri bubwirize. What can I preach if I go out and pray to these people, they don't get saved? Mbwira Imana ngo niba naje hano nje gukora umurimo wawe ndaza I- kuwukora ariko bari abana bakize. Lord, if I have come to serve you, may you please heal those children. Twasohokanye turi abantu babiri mu We bo went- njyewe n'uwundi umwe We went out being two, turagenda turabasengera. we prayed for them. Imana ikora umurimo wayo. God performed His miracle. Tugaruka mu rusengero. We came back to the service. Tugarutse mu rusengero twese tubwirizwa icyanditswe kimwe tukibwiriza turi babiri. Iba topic imwe. And we preached one scripture, the two. Ariko twari dufite confidence muri twe. But we had the confidence now. Kuko mbere yuko tujya kubabwiriza twari twamaze kubona imirimo y'Imana hariya. Because before preaching to them, we have seen the work of God. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Ibi bintu ntabwo ari teori. Niba Imana yarabishize muri twe bigomba gukora. These are not theories. If God has put them now, Nindamuka they mbaye should work. umuyobozi muri kampani ifite abakozi barenze 200. If you are a leader in a company of more than 200 persons, Nkabayobora ariko nkananirwa kuyobora umugore wanyu umwe n'abana babiri. I lead them and I cannot manage my household, Hazaba harimo ikibazo gikomeye. there will be a great problem. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Abagabo bari hano baraza gukora autovaluation nibaza gusubira iwabo. Men here, they will conduct an evaluation. Ndabizi benshi muri bo n'abayobozi. I know many are leaders at home. Akoze kwibaza ikibazo niba abakozi uyobora magana ngahe ubayobora neza bakaba banabyemera kubayobora neza. But ask yourself, if you lead more than 200 employees, where? Ariko ibaza umugore wawe umwe n'abana bangahe bakunaniye. Ask yourself, you can't manage your wife and children. Imana iduha indi shusho yo twuzuye umwuka wera. God gives us another image when we are full of the Spirit.
ishindura ibintu mu ngo iwacu, a spirit that change things in our household, kandi atari ukubihindura ku ngufu, not changing them forcefully, ameze nk'ibintu turi kubateramo batabyumva, or not imposing them. oya, kubera ko ari bwo buzima tubaho, Because this is our lifestyle, ni bimwe mu bintu bashobora kwigiraho nabo ubwabo. this is something they can learn from us. Now ubu ngubu So, umugabo wuzuye umwuka wera a man who is full of the Holy Spirit agomba gukiza abo mu rugo rwe. must be saved. Ndongeraho iki ngiki, I add on this, atari ubu ngubu akiriho gusa, niyo yaba yarapfuye. even when they are dead. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Icyo nicyo tuzasorezaho ku cyumweru. What we'll conclude with on Sunday, Niyo yaba atagihari, even when that man is no more, hari imbaraga z'umwuka wera zamukoreragamo akiri muzima zigomba kuzagaragara mu rugo, there is the power of the Holy Spirit that was working in him, zigomba kuzagaragara mu bana be no mu manifested in muryango his children and his family. kubera ko izi mbaraga ntago zisaza, Because this power does not, nta nubwo zishira, they not get finished keretse gusa iyo tubaye indangare. unless if we become careless. Icyo nzavugaho ku wa kane, That's what I talk about on first day. ukuntu tujya tuba indangare, How we become careless. umwuka twahawe The Holy Spirit we've been given ugahinduka nk'iby'abandi bose. Iyo tubaye indangare, when we become careless, umwuka twahawe the spirit we've been given uhinduka nk'ibindi byose. becomes like everything. Ako iyo tutabaye indangare, But when we are watchful, ugira umumaro niyo twaba twarapfuye. it is valuable even when we are dead. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Ngiye gusoza, We are going to conclude. ushobora kuba hasigaye iminota 5. Maybe you have 5 minutes remaining. Mfite ikibazo kivuga ngo I have this question. umwuka wera wakiriye muri wowe The Holy Spirit you've received, waguhaye iyihe shusho? which image has the Holy Spirit you received has given you? Imbaraga z'Imana wakiriye muri wowe The power of God you received in you zaguhaye iyihe shusho? gave you which image? Bibiliya ikavuga mu itangiriro 18:19 The Bible says in Genesis 18:19, ngo icyatumye Imana imenya Aburahamu the reason why God recognized Abraham ngo ni ukugira ngo is for abo mu rugo rwe. those of his household. Abo mu rugo rwe ntago yari umugore we n'abana gusa, His household is not only children, harimo n'abagaragu, it includes all servants, harimo n'abashumba, all shepherds, harimo benshi. it includes many persons. Urugo rwa Aburahamu rwabagamo abantu benshi cyane. The house of Abraham was made of so many persons, Abagaragu bonyine bari barenze 319, and only servants were more than 319, kandi abo bari abagabo gusa, and those were only men. kugira ngo wumve ubwinshi bw'abantu bahabaga. So I think you feel the number, how huge the number was. Bibiliya ikavuga ngo icyatumye mumenya The reason why he recognized him, kwari ukugira ngo abo bantu abo mu rugo rwe n'abamukomokaho n'abandi bose for him to know God and even his descendant, bazakomeze kugendera mu nzira zubahisha Imana. so that they may continue to serve God faithfully. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Now, njye nibaza ikibazo kimeze gutya, Now I ask myself this question, nkavuga ni harya buriya and I say, niba icyatumye Imana imenya urugo rwanjye if God know the reason why God know my household ari ukugira ngo bo mu rugo rwanjye bazabashe kuyubaha no kuyubahisha, is for my descendant and all the people in my family know him and serve him faithfully. kubera iki gihe naba narapfuye Why, even when I'm dead, batakomeza kuyubaha? why can they continue to serve him faithfully? Cyangwa se igihe naba ngihari batayubaha? Or why can they obey him even when I'm no more? So, nta muntu n'umwe ushobora kubaho pari hazari, There is no person who can exist randomly. nta n'uw'Imana yamenya pari hazari. And God cannot know anyone Buriya nawe randomly. icyatumye kumenya And he knows you also.
kirahari. And there is a reason why he knows you. Uyu mwuka wera rero So this Holy Spirit, aduha communication permanente twebwe n'Imana. it gives us a constant, a permanent communication between Kuko us and Bibiliya God. iravuga ko igihe Adamu yari afite uyu mwuka wera ataracumura, And the Bible says before Adam sinned, Imana yarazaga mu mafu ya nimunsi imugendereye, God would come at the heat of the day bagasabana. and they fellowshiped. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Ubusabane bwacu n'Imana Our fellowship with God buturuka muri ubu bumana bw'Imana buba muri twebwe. comes from this nature of God in us. Kubera yuko ntabwo ihene yasabana n'inka, Because a goat cannot fellowship with ariko ihene n'ihene byasabana. hen, but a goat and a cow can do fellowship. Inka igasabana n'inka, And a cow can fellowship with a cow. umuntu agasabana n'umuntu. And a man can fellowship with man. Kugira ngo usabane n'Imana rero, So for you to fellowship with God, nawe ugomba kuba ufite ubumana bw'Imana muri wowe. you should have godliness of the nature of God in you. Niyo mpamvu Dawidi yanditse muri Zaburi ya 8. That's why David wrote in Psalm Aravuga ngo 8, ariko mana umuntu ni iki? and he asked, who is man, Lord? Ngo kandi ni iki gituma umwitaho? And why do you take care of him? Ngo ko mbireba nkabona warinze kumugira nk'Imana hakabura gatoya. It seems you made him a little lower than God. Ubundi ukuntu bakarasa ibitabo bya Bibiliya, And the way they classify Bible books, ibitabo bibanza babyita ibitabo bya Mose, the first 5 books are called Moses books, kurikiraho ibitabo by'amateka, the books of history. by'abacamanza. Iyo bageze ku gitabo cya Zaburi When they go in Psalm, bacyita rimwe. they call it hymns. Donc gitunze ibisigo n'ibisingizo. It's a collection of poems. So buriya rero ahantu harimo ibisigo n'ibisingizo haba harimo ubusabane. So in a poem's context, there is a relationship or a fellowship. Ntabwo hazi ibisigo n'ibisingizo hatarimo ubusabane. There would be no poems or poetry or poetry without Ubwo fellowship. busabane rero Dawidi yagize nibwo bwatumye abona ko hari ubumana bw'Imana buhari mu muntu. So this fellowship David had caused him to see the nature of God in him. Abona ukuntu umuntu ari karibu y'Imana, hafi yo kuba Imana. And he saw how a man is a little lower than God. Avuga ati umuntu ni iki? And he asked himself, who is Ni man iki? that you mindful of Kuki him? umwitaho? Who is man that you mindful of him? Abona ko ari uko yenze kumugira nk'Imana. And he made him a little lower than God. Now, uyu mwuka wera atanga ubusabane bwawe hagati n'Imana. So this Holy Spirit gives you the connection, the fellowship with God. Niyo mpamvu umugabo wuzuye umwuka wera azafasha umuryango we gusabana n'Imana. That's why a man who full of the Holy Spirit will help his family to fellowship with God. Isaha zirageze ndasoje ngiye gusa. Time, I'm concluding. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kavuga ibintu bitatu. Icya mbere utunze ubumana bw'Imana muri wowe. You have the nature of God in you. That's the first thing. Kandi imbaraga z'Imana utunze muri wowe zigomba kugukoresha imirimo yose Imana itazongera gukora. And the power of God you have in you should make you do all other activities or works God will never do again. Izi mbaraga z'Imana ziguha gusabana nayo. And this power gives you fellowship with God. Kandi ziguha ishusho idasanzwe ugomba gusigira umuryango. And it gives you a different, a special image you have to leave to your family. Cyangwa ugomba guha umuryango wawe. Or that you should give to your family. Kandi iyi shusho iri muri wowe ni iy'Imana. And this image in you is the image of God. Kuko Bibiliya ivuga ko yaturemye mu ishusho yayo. Because God, the Bible says we were created in God's image. Ariko twahindutse ishusho y'Imana igihe yatwinjizaga mu mwuka wera. But we became the likeness or the image of God when He breathed in us. Tukiri mu ibumba gusa ntabwo twari dufite ishusho y'Imana. When we were still soil, we were not in the image of God. Tugira ishusho y'Imana kubera imbaraga z'umwuka wera ziri muri twebwe dushyirwamo n'Imana. So we become the image of God by the power of the Holy Spirit given to us by God. Zikaduha ishusho idasanzwe. And to give us a special image. Kandi ibi bintu ntabwo ari teori. And these are not theories. Ibi bintu ntabwo ari teori. These are not theories. Ahubwo ni ubuzima. This is life. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Reka dusenge. Let's pray.
Mana yacu, uri umubyeyi wacu, uri umuremyi wacu, uri Imana yacu. Ni wowe uduhesha kuba turi bo biturutse mu mugambi wawe ukomeye kandi uhambaye, uwo wari ufite igihe wafataga icyemezo cyo kurema umwana w'umuntu. Nubwo hari igihe twiyambuye ishusho yawe, ariko twaje kumenya ko umwuka wera dusubiza mu ishusho nyakuri iyo wari ufite igihe waturemaga. None turasaba imbaraga z'umwuka wera kugira ngo zimanukire muri twe, zikorere muri twe, zigendere muri twe, tubashe kugira ishusho nyakuri dushobora gutanga, haba ku miryango yacu, haba ku gihugu cyacu no ku isi. Izi mbaraga z'umwuka wera Mwami watugeneye kandi waduhaye ziduha ishusho yawe, zituma dusabana nawe, kandi gusabana nawe kutumenyesha byinshi birenze ibyo tuzi n'ibyo dutekereza, kuko ari wowe utunze byose. Turasenga kugira ngo izi mbaraga z'umwuka wera zikorere muri twe, ntitubyumve nk'amagambo cyangwa nka teori, ahubwo bihinduke ubuzima bwacu bwa buri munsi. Imbaraga zawe Mwami zisumba byose, zimwe marayika yabwiye Mariya akamubwira ngo bishoboka gute nararyamana n'umugabo, akamubwira ngo imbaraga zisumba byose zizakubundikira. Imbaraga z'umwuka wera zizabana nawe, izo nizo dushaka. Ngwino rero ubane natwe kandi tukuragisha iki cyumweru cyose, uzabe mu ruhande rwacu, kandi ijambo ryawe rizashinga imizi muri twebwe, rirusheho gukomera kandi rirusheho no kwera imbuto nyinshi, kugira ngo rigire umumaro mu miryango yacu, twaba turiho cyangwa tutakiriho, kuko ari imbuto itabora kandi iterwa mu rukundo, mu bugwaneza no mu mbaraga z'umwuka wera. Urakoze rero ku bwa byose, komeza uganze, komeza utubundikire, komeza utugirire neza, komeza ubane natwe muri byose, mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen.